Ven. Icara, icara. Mi amor, Chérie. no se trata de elegir. Ibi ntabwo ari ibyerekeranye no guhitamo wowe cyangwa umugabo wawe. Confundido, pero Umbabarire ko nakuyobeje, ariko no pensaba dejar a François. umugabo wanjye sindi bumute ngo njyane nawe. En tus 8 años, él Umugabo wanjye tubanye imyaka 8. Yahe. Uriya ni soulmate wanjye, turashize. Pues sí que me has confundido. Nkubwije ukuri, waranyobeje. ¿Eso en qué lugar me coloca? Nyine ndashaka kumenya aho mbarizwa nyine, njyewe umfata nkande ndi Fascinación. Umeze nyine nk'umuntu wankururaga tukiyumvanamo. Juegos artificiales que se sienten Mbega ibyanjye nawe twari turimo ni bya bindi umuntu yiyumvamo iyo urukundo rukiri rushyashya. Nibyo koko, ibyo bintu n'umugabo wawe nabyo, ibyo bintu n'umugabo wawe nabyo muba mwarabinyuzemo. Bivuze ngo n'uwo nguwo usarira mutindanye, umubano wanyu wazagenda ukagera nk'aho uwo mugabo wawe naho uri. Abagore bakunze kwitiranya icyo kintu. Uyu mugore niwe mugore wa mbere mbonye ugize ubwenge kuva byatangira. Abagore ariko bo mu Bufaransa nyine baca abagabo babo inyuma, uyu mugore mu bagore bacana inyuma niwe ufite ubwenge. Ubundi abagore bacana inyuma hari ubuzima aba yarabanyeho n'umugabo we, akaza kugera aho nyine agahura n'akandi gasore kakamujyana mu rukundo rugishyushye. Uyu mugore ariko arabivumbuye, aravuga ati: "Umugabo wanjye nanjye ibi turi gucamo twabinyuranyemo, urukundo rugitangira rubushyushye, dushya, tuzerera, dutembera, ariko nawe dutindanye byazamera nk'uko aho n'umugabo wanjye uyu munsi biri." Wumvishije? Ariko nta mpamvu yo gukururwa n'ibyo ubonye byose. Con él también los tuve. Y después se convirtió en un amor sólido que no sé si soy capaz Kandi iyo utindanye n'umuntu, ibyo ngibyo by'agatwiko bitangira, nibwo utangira kumva ko ari urukundo runo rwa nyarwo. Sinshaka kumukuraho amaboko umugabo wanjye. Nkurikiye umuntu nkawe mbona w'umujene uri kunkurura, turyoshya, dusohoka, dusinda, bya bintu nyine bya fiançailles bigishyushye, ibyo birarenga n'ubundi namwe mukongera mukaba nk'umugore n'umugabo bisanzwe. Me ha dicho Uzi ukuntu yambwiye? Ntabwo mwahora muri ibyo n'ubundi uko mwaba mumeze kose. en la cabeza de tener un hijo. Umugabo wanjye yaranambwiye ngo mu byumweru 3 bishize yari ari gupanga ukuntu ngo yazantera inda tukabyarana. Casualidad. Nibyo. Y justo tiene que llegar este amor tan brutal que siento contigo en un momento así en nuestras vidas. Llevo años pidiéndoselo. Umugabo wanjye rero maze igihe kinini, imyaka, musaba ngo tubyare, yaranze, yaramburiye umwanya. None yarambwiye ngo mu gihe yari ari gupanga ko twazabyarana, ngo ngiye nahise nza gukunda weho. Está todo bien. Bimeze sawa, bimeze sawa. Esto me ha descolocado un poco. Necesito Gusa ngiye byose birancanze, buze icyo mvuga.